ubundi wagenda akakica ntabwo bazavuga yuko kiyahuye kubera agahinda. Mukama njye muri ndio naito areka namna kana muna mari na pewe ni muna ba muna mama David mama la gira bana haje mama mama David we mama gira bana haje bikoreka mutigamo aba babyara mutigamo babyara muteka niko mutigamo kurwana mutigamo kurwana mutigamo muteka mutigamo muteka mutigamo muteka Abantu mungiwe uzabana gukunda kurikiwe baba we nge ndumiye rwose nge birananyuye ariko ubundi mama David twavuye hano kera kugenda abantu basize uje kubabaza muri rwego wabasize utabareba. reka kuvuga utyo nawe utazi ikibazo ahubwo use wowe kuko ahubwo reka tubakize twumva ibibazo bafite nyine tubumva. none se yari abasize aje kubabaza yumvaga abamunaniye uri ari ubasho Kirani cya kigore cyabuze ibyana byacyo ukuntu nari ndi kugenda mbashora gahoro hari kiragarutse uri hasanga byarariwe n'imbwebwe ariko buriya ubundi wagenda akakica ntabwo bazavuga yuko kiyahuye kubera agahinda. ahubwo mama David ihangane nukuri tubwire ikibazo ufite byakugendekeye bite kandi ugira ikibazo cyane imba mfite icyizere cyo kuma abana bawe bari. mama David ihangane utubwire sibyo nyine ngewe njya kugenda nazanye abana banjye mbasigira Mukamana namubwiraga yuko ngiye ahantu bari banangiye akazi ndagenda none urukano mbisigiye abana banjye. ihangane rwose ahubwo Mukamana ntadusobanurire abana bagusigiye wabashyize he? ntasobanure rwose dusobanurire gusigira abana baje kujya bifite ishingiro. mama David maze ukomeze wihangane ihangane abana bawe njye mfite icyizere cy'uko bakiriho. Mukamana ntadusobanurire. Mukamana kutavuga cyangwa kuri polisi zigutwara hamagara inzego zishinzwe umutekano zize rwose mumbabarire mbabwire uko byagenze. tubwire nyine ese ufite ubwoba ariko ndagiye ubwo yanzaniraga abana akansigira n'ipasha ryo kubatunga ubwo nahise nigira mu kabari ngezeyo murara n'umugabo w'inshuti yanjye turanywa nuko ndasinda ndarayo ngaho da bukeye nabwo naje nazihaza mpageze mbura abana nabuze abana ndabashakisha ndababura none ubwo ahubwo masanga amaraso oya nibwo nagize ngo abana bapfuye nyabutse hepfo ndi kubashakisha numva urubuga rwa kabutindi ruravuze mpita ntekereza ko arirwo rwariye ubwo ni uburangare kazamuhamagaye kuri polisi. nimumbabarire rwose ubu ngiye gufungwa koko nimumbabarire none abana b'abandi turavuga ko bagiye he? mworoshye gato. Halo
Ni ikibazo mwahuye nacyo? umugore yitwa Mukamana utuye hafi impande kwa mukire bita Kabiri. Hari ikibazo rwose cyatunaniye nimwe mwagikemura. Okay, sawa ndaje mu kanya gato mbafashe kubikemura. Sawa murakoze. Jewe ndi CIP Rugamba. Hano habaye iki ko ndi kubona mwashize imiboro? Nyine nkuko nari mbahamagaye, uyu mudamu yagize ikibazo asigira uyu mudamu bita Mukamana abana be ajya gupagasa. Noneho agarutse kurasanga umudamu ntaba hari sinzi yabashyize. Nawe kuvuga ngo ibisimba byarabaye umusaza amaraso imbere y'inzu ngo shoko ibisimba byarabariye. Icyo kibazo cyatunaniye dushinze inzego nkambi zishinzwe umutekano muri kimwakora. Badufashe rwose iki kibazo gikemuke. Nuko se Mama David bigenda bite? Umusigiye abana bigenda bite? Umusigiye abana nangije n'ubukinanga ndagenda ngeze mu nzira mpura n'abagabo babiri baramfata banyambura ibyo nari mfite naze kwicura ndi ahantu mu rugo nanjye ntabwo nzi ibyakurikiyeho. Ndabibona rwose ufite n'inkovu. Ihangane tubwire rwose. Mwanya wa mama nubwo mama yadutaye nyuma tuzabona musaza wacu vuba. Mwanya wa mama nubwo mama yadutaye nyuma tuzabona musaza wacu vuba. Ubwo naze tugende ibindi tuzabisobanura ku bugenzacyaha. Tumbarira rwose. Oya tugende. Bamujyane nagende. Maze Mama David ntabwo nzi uko bimeze. Noneho reka ngure urufunguzo hanyuma ugende usubire mu ukomeze kwihangana rwose. Ubwo amategeko arakurikizwa rwose azamwikubira akira wihangana. Ko mbona bari kuza bagana iwanjye. Wabona baje kuntwara we. Nirakujyana. Baragiye we. Ari mwana tujye kwaka akazuba hano. Uriya ntiwajya ngo ni musaza wacu. Nibeshye ntabwo ari we. Akushani ndimo. Oya, uniwi. Ziba. Una warwana nza kugira gute? Kize kandi papa. Ubu ntabwo waruneje umutekano wa Kikoryo. Akose papa noneho. Umutekano se nari muguteje gute papa? Ashike.
kareka gihora gihorobera kigeze una iki ibyaha by'ikigiye papa ari rwose nawe